Mbahaye ikaze hano kuri Kimeseji 250, tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amazina atandukanye, ni amazina wakwita umwana wawe w'umukobwa, akaba ari amazina atangizwa n'inyuguti ya C. Izina Clara ni izina rifite inkomoko mu Kilatini, rikaba risobanura umucyo cyangwa se usobanutse. Izina Charlotte ni izina ry'Igifaransa rituruka ku izina Charles cyangwa se Charles, rikaba risobanura umuntu wigenga. Izina Clementine ni izina rifite inkomoko ku Gifaransa, rituruka ku izina Clement, rikaba risobanura ubwitonzi cyangwa imbabazi. Izina Cordelia ni izina rifite inkomoko y'Ikilatini, rikaba risobanura umutima. Izina Chloe, izina ry'Ikigereki risobanura icyatsi kibisi. Chloe, akazina katari popira wakita umwana wawe. Izina Cleo ni izina ry'Ikigereki risobanura icyubahiro. Izina Claire ni izina ry'Igifaransa risobanura umucyo cyangwa se usobanutse. Izina Caroline ni izina ry'Igifaransa rituruka ku izina Charles cyangwa Charles, iri zina rikaba risobanura umuntu wigenga. Izina Celeste ni izina ry'Ikilatini risobanura mu ijuru, naho izina Calliope ni izina ry'Ikigereki risobanura ijwi ryiza. Izina Claudia rikomoka ku izina Claude, rikaba risobanura uruzitiro. Izina Colette ni izina ry'Igifaransa risobanura abantu batsinze, naho izina Clover izina ry'Icyongereza risobanura urufunguzo. Izina Cressida ni izina ry'Ikigereki risobanura zahabu, naho izina Cassandra ni izina ry'Ikigereki risobanura kumurika cyangwa se kuba indashyikirwa, ni izina Cassandra. Izina Celia ni izina ry'Ikilatini risobanura mu ijuru. Izina Kiara ni izina rikomoka mu Butaliyani, rikaba risobanura umucyo cyangwa se usobanutse. Izina Catherine ni izina ry'Ikigereki risobanura kera, naho izina Kari ni izina ry'Ikigereki risobanura mwiza. Izina Cynthia ni izina ry'Ikigereki risobanura Imana y'ukwezi. Izina Sila ni izina ry'Igiperesi rikaba risobanura izuba. Izina Celine ni izina ry'Igifaransa risobanura mu ijuru. Izina Charles ni izina rituruka ku izina Charlotte cyangwa se Charles cyangwa Charles, naryo rikaba risobanura umuntu wigenga. Izina Ceres ni izina ry'Ikiweshi rikaba risobanura urukundo. Izina Kara ni izina ry'Ikigereki risobanura mwiza. Izina Carmen ni izina ry'Icyesipanye risobanura ubusitani. Izina Kalista ni izina ry'Ikigereki risobanura mwiza cyane. Izina Camila rikomoka muri Esipanye risobanura uwitabira ibirori. Izina Christina ni izina ry'Ikigereki risobanura umukristo. Izina Katarina ni izina ry'Icyesipanyol risobanura kera. Izina Serdwin ni izina ry'Ikiwelsh risobanura mwiza nk'igisigo. Izina Kela ni izina ry'Ikilatini risobanura inshuti. Izina Sierre ni izina ry'Igifaransa, iri zina rikaba risobanura ikirere. Izina Clio ni izina ry'Ikigereki risobanura icyubahiro, naho izina Karina ni izina rikomoka mu Butaliyani rikaba risobanura umukundwa muto, naho Clarissa ni izina risobanura umucyo cyangwa se usobanutse. Izina Kesi ni izina risobanura umuhanuzi. Izina Carly risobanura umuntu wigenga. Izina Ciara ni izina rituruka muri Irilande risobanura umwijima muke. Izina Caris ni izina ry'Ikiwelsh risobanura urukundo. Izina Kesi ni izina rikomoka muri Irilande rikaba risobanura intwari ku rugamba. Izina Croix ni izina rikomoka muri Irilande risobanura umutima. Izina Candice ni izina rikomoka mu Kilatini rikaba risobanura kera cyangwa se kivuye ku mutima. Izina Kaya ni izina rikomoka mu Kilatini rikaba risobanura kwishima. Izina Claudette ni izina ry'Igifaransa risobanura uruzitiro. Cairo ni izina ry'ahantu rikomoka ku Cyarabu rikaba risobanura abanyembaraga. Charlene ni izina rituruka kuri Caroline cyangwa Charlotte rikaba risobanura umuntu wigenga. Izina Karia rikaba risobanura umuntu mwiza, naho Cherie ni izina ry'Igifaransa rikaba risobanura umukundwa, naho Colin ni izina rikomoka muri Irilande risobanura umukobwa. Naho Shara ni izina ry'Ikigereki risobanura umunezero. Naho Shihiro ni izina ry'Ikiyapani rikaba risobanura ibibazo igihumbi. Carmen ni izina ry'Ikilatini risobanura umuririmbyi. Izina Chandra ni izina risobanura Imana y'ukwezi. Naho izina Claudine ni izina rituruka kuri Claude rikaba risobanura uruzitiro. Izina Chantal ni izina ry'Igifaransa rikaba risobanura ibuye. Izina Katerina ni izina rikomoka mu Butaliyani risobanura imbaraga zisumba byose. Naho Clemence ni izina rifitanye isano na Clement risobanura ubwitonzi cyangwa imbabazi. Izina Chris ni izina riva kuri Christina risobanura umukristo. Chris ni izina ry'Icyongereza risobanura umuntu utagira impungenge. Naho Kalida ni izina ry'Icyesipanyoli risobanura gushyuha. Clotilde ni izina naryo rituruka ku Cyesipanyoli, Igifaransa, Igitaliyani n'Igiporutigali rikaba risobanura uzwi cyane ku rugamba. Izina Concetta ni izina rikomoka ku Gitaliyani risobanura kera. Izina Chaya ni izina ry'Igiheburayo rikaba risobanura ubuzima. Izina Kariad ni izina ry'Ikiwelsh risobanura urukundo. Sela ni izina risobanura umwamikazi riva ku izina Serafine rikaba rikomoka ku Giheburayo. Tana ni izina ry'Ikiyidish rikaba risobanura umwijima cyangwa se umukara. Consuelo ni izina ry'Icyesipanyoli kuva mu Kilatini rikaba risobanura uzana ihumure. Izina Sirila ni izina ry'Ikilatini risobanura Nyagasani. Naho Clotilde ni izina ry'Igifaransa riva ku Kidage risobanura uzwi cyane. Cleome ry'Icyongereza risobanura ururabo. Christebal ni izina ry'Igifaransa risobanura umukristo mwiza. Chava ni izina ry'Igiheburayo risobanura ubuzima. Karis izina rikomoka ku Kigereki rikaba risobanura urukundo, ubuntu n'ineza. Naho Kalisa ni izina ry'Ikigereki risobanura ubuntu. Cinderella ni izina ry'Igifaransa rikaba risobanura umukobwa muto. Mwakoze kubana natwe hano kuri Kimeseji 250 muri ubu busobanuro butandukanye bw'amazina atandukanye. Niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri YouTube channel yacu, kora subscribe maze ujye ubona ibiganiro bitandukanye tubagezaho.